Ibyo giciro kandi ni umugisha kugenda ukurikirana amakuru tugenda tukugezaho umunota ku munota nyine twa ziri dizoranda ziri duwiski kugira ngo byinshi bitandukanye ashe kugenda imenya kuri subscribe amare mane nta mane namwe ariko kandi nanjye duhorane n'amakuru y'imikino de muri equipe ya Rayon Sport equipe ya Sport ya Jamaz kugenda bivuga ko Skol igomba kugira ibyo itabara muri equipe ya Sport ndetse kandi uko amakuru arimo kugenda azamuka avuga ko equipe yamaze kugenda igira uburyo iganizwa ndetse kandi abakinnyi n'abatoza bageze gutyo baraganiza ku buryo baraganizwa ku buryo kuri uyu wa gatatu baragaruka mu myitozo biteguye umukino afitanye na equipe ya Police FC ko ikibazo cyakiri muri equipe ya restaurant uko bayamo kugenda babishyuza imishahara ndetse kandi bamwe bakagenda bishyuza ibijyanye na recruitment abashinzwe barimo Gilbert barimo kandi Sugira Nest barimo umukinnyi Crema utubagiye kandi n'umukinnyi n'umukinnyi bagiye batandukanye mu kayumba soteri n'urusange ndetse n'umukinnyi Habimana Yuseni bishyuzaga ayo mafaranga y'ibirarane byabo batahwe byanye na Rakiritoma ikipe ya Rayon Sport rero ikiyageze gutyo ikaganiza abakinnyi bayo ku buryo byanga bikunda mu munsi ku munsi weje kuri wa gatatu ikipe iraza kuba yageze gutya igasubira mu myitozo ndetse kandi ikitegura umukino ugomba gukina ikipe ya Police kuri uyu wa kane w'ikino wa shampiyona wo gushaka uburyo batwara shampiyona yahari mu Rwanda dore ko ikipe ya Rayon Sport ifite gahunda ikomeye cyane ndetse na Skol yikuri uburyo ikipe ya Rayon Sport yagira gutya ikare buryo yazamura izina ryayo ikarigeza ku ruhando mpuzamahanga ingingo ya kabiri yatumaga ikipe kandi itajya mu myitozo nuko abatoza barimo Gibu Kasa batari bishimiye uburyo barimo guhembwa 50% bamara guhembwa 50% abo batoza kandi bakaba batarahaye prime bakaba bagahabwa prime y'umbi 30 bakaba batarabyishimiye rero akare mpamvu ikipe ya Rayon Sport barageze gutya bakigumura cyane cyane by'umwihariko abatoza staff technique y'ikipe ya Rayon Sport dore ko barahagaritse umuganga wabo muri rusange kandi ekipe ya Rayon Sport ikindi cyashimo kugenda kivuga ko ibintu bitarimo kugenda bigenda neza muri rusange nuko ekipe ya Rayon Sport itanga prime nkeya cyane prime ganye de match prime match ya match ganye batsinze cyase match batsinze muri rusange ekipe ya Rayon Sport nayo ikababwiye ko bagomba kureba uburyo bakora ariko icyambere bagomba gushyira imbere ari akazi yitwa Sugira Ernest ni umukinnyi ikipe ya Rayon Sport ndetse kandi akaba ari umukinnyi ikipe y'igihugu amavudere ko kugeza kuri ubu bitewe n'uburyo atarito arimo yitwa neza muri ikipe ya Rayon Sport bigaragara ko forume ze ziri hasi cyane uyu mugabo babita Sugira Ernest yageze gutya rwose abinyije ku rukuta rwe rwa Facebook ndetse na Twitter abishyuza kuri story ye cyangwa se kuri status iwe aravuga ati imyaka 9 mu rukundo ntiwigeze untenguha yabwiraga umukunzi we rero yageze gutya rwose nko kubona ngaha aravuga ati none reka mubasangize kandi mbizize ko minsi mike cyane hari ikintu kiroza kugenda gutya kikajya ku murongo nubwo ategeze yifuza kugaragaza amazina ye musange ariko yagaragaye ko ari umukobwa akunda nko kumunanga kuri sotori yiwe yitwa kandi super manager cyangwa se super manager uyu mugabo Super manager yageze gutya rwose aravuga ati na yahishuye ko yamaranye imyaka 3 ndetse kandi akora na Hamedi Kagere karamukuye mu imodoka y'imirongo imodoka imwe ndetse kandi na miliyoni zigera ku 35 z'amafaranga y'u Rwanda ninyuma yaho kandi Kagere Media yageze gutya agakanira imbere y'itangazamakuru ndetse n'imbere y'abantu bose avuga ko Super manager atari aja uyo cyase atari umwagenti we ushinzwe kumushakira amakipe agiye atandukanye ku buryo ngo yatangaza ko uyu musore Hamedi Kagere azerekeza muri ekipe Yanga Sports Club uyu mugabo rero Super manager aganira n'inyarwanda .com yageze gutya babwira ko nta kibazo byararangiye bye na Kagere Medinse kandi yamukuyemo ibyo agomba kumukuramo ndetse kandi amwifuriza ishya n'ihirwe uyu mugabo ufite amasezerano agiye kurangira muri Simba yitwa kandi Floyd Mayweather uyu mugabo yageze gutya rwose yongera gukora amateka akomeye cyane yinjiza miliyoni ziragati ya miliyoni 50% z'amadolari mu mukino yakinaga na Logan Paul wamenyekanye kuri twe kuri urukuta rwa YouTube bitewe n'uburyo nawe ari umutezi w'amakofi umukino barangiye bose banganya kuri iki cyumweru bayita Trans Saint abihagaze gute imikino yo muri transfer bihagaze gutamwe te GGO Denaruma uyu mugabo Donaruma agomba kuza kwerekeza muri equipe ya Paris Saint-Germain igihe cyose byaba nta gihindutse dore ko amakipe agomba kuba yamwifuza ari muri equipe ya Chelsea bikaba byarangiye equipe ya Chelsea ishimye ndetse kandi kanogerwa na service yahabwaga na Mendy bikaba bigaragara ko uyu muzamu rashobora kuza kwerekeza muri equipe ya Paris Saint-Germain ni nyuma yo kandi equipe FC Barcelona binaniye kuba yamusinyisha ibikanirwa ikaba kandi yananiwe no kuyasinyisha Gini Wijnaldum wa equipe ya ekipe ya Liverpool kugeza kuri ngu Jinero agomba kwerekeza muri ekipe ya Paris Saint-Germain akazajya ahembwa miliyoni zigera ku 10 z'amayero dore ko kandi ekipe ya Barcelona yifuza ko yamuha miliyoni zigera kuri 5 mu gihe PSG yayisinyiye imyaka 2 ikaba yaramwemereye kuzamwishyura miliyoni 10 muri iyo myaka 2 10 muri iyo myaka 2 byumvikana kandi miliyoni 20 z'amayero agomba gukorera muri ekipe ya Paris Saint-Germain yamaze gutangaza kandi ko Kylian Mbappe atazigera ava muri ekipe ya Paris Saint-Germain
Kurundi ruhande ni Arsenal bihagaze gute bimeze gute Fabrizio Romano tubwira ko equipe Arsenal yamaze kugana n'umukinnyi wayo Emile Smith Rowe agomba kuba rwose yakongera amasezerano ageza mwaka 2026 n'umusore agaragaje ko ari cyafashe equipe Arsenal dere ko nyuma yaho Mesut Ozil avuye muri equipe byagaragaye ko Emile Smith Rowe azagomba kuyagira icyabafasha ndetse kandi amwita Hakim Ziyech uyu mukinnyi ni umukinnyi w'ikipe ya Chelsea ariko kandi bigaragara ko atari muri gahunda ndetse na plan z'umutoza ariwe Thomas Tuchel uyu mugashora kuza kuyatizwa muri ikipe ya AS Milan cyangwa se kabana mugura miliyoni zigera kuri 40 dore ko mu bakinnyi uyu mugabo Thomas Tuchel yifuza ko yakoresha bigaragara ko atari mu murongo dore ko kandi arimo kwifuza abandi bagiye batandukanye baza muri ikipe ya Chelsea yitwa kandi Jadon Sancho kabisa akomeza kugenda azamuka cyane dereke ekipe ya Manchester United yamaze kugenda igira gutya igatagana no official bid ya miliyoni zigera kuri 80 ngo mani yitebwe ko yazitanga kugira ngo ibashe ko yasinyisha umugabo Jadon Sancho yashatse ku mwaka ushize bikanga bikanagara kandi ku mwaka muri uyu mwaka ubwo yakinaga championa byagaragaye ko ikipe ifite ibihanga bijyanye no ku ruhande rw'ibumoso cyane by'umwihariko no ku ruhande rw'iburyo ikaba yifuza ariko yasinyisha Jadon Sancho mwaka utaye ikaba ifite mu ekipe yabo ya Manchester United mugiye ku duruhande ekipe ya Chelsea iritebwiye kabeza ko yatanga miliyoni zigera ku 150 dore ko umuyobozi mukuru ekipe ya Chelsea yagezeho cyakabwira umutoza akamubwira ko icyo yifuza cyose kugira ngo ekipe ya Chelsea ibe ekipe ikomeye cyane kandi ikomeze kugenda ibaka amateka ku mugabane w'Iburayi icyo yifuza cyose agomba kuzahika kukimuha akariyo mpamvu rero ekipe ya Chelsea bishoboka cyane ko yaza gusinyisha Erling Braut Haaland bagezeho cyagatangaza ko nawe kandi agomba kugoma muri ekipe ya Borussia Dortmund ariko no gutegereza tukarasa biraza kuba birangira gute biraza kugenda gute. Hasta la vista.